Mose ngo aragenda ajya gusenga, yinginga Imana. Imana iramubwira ati: "Mose, Mose, niki gitumye untakira?" Haleluya! Ntabwo uzi ko ndi Imana ikomeye? Ntuzi ko ari Imana y'inyembaraga? Ntuzi ko ari ubwoko bwanjye? Ntuzi ko nabacunguye? Ni iki gitumye untakira? Webwira Abisirayeli bagire gute? Bakomeze bagende. Igitabo cyo Kuva, ibice 14, duhere ku murongo wa 13, tumanuke tugeze ku 15. Amen. Igitabo cyo Kuva ni igitabo cya kabiri cya Mose, ni ibice 14, duhere ku murongo wa 13, tumanuke, turasoza ku wa 15. Amen. Kadusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo: Mose ngo asubiza abantu ati: "Mwitinya, mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanire, namwe mwicecekere." Tujye ku 15. Uwiteka abaza Mose ati: "Ni iki gitumye untakira? Bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Nawe umanike inkoni yawe, urambure ukuboko hejuru y'inyanja, uyigabanye, Abisirayeli bace mu nyanja hagati nko ku butaka." Imana ishimwe! Aleluya, amen. Burya ngo nta kabura imvano, haba hari impamvu y'ibintu. Biratubwira ngo mu Egiputa ngo hima umwami utarigeze kumenya Yosefu, ngo no kumenya n'amakuru ye. Aleluya! Nuko ngo ateranya ngo guverinoma yiwe, ngo arababwira ngo: "Dore aba ubwoko bumaze kuba bwinshi, bumaze kuturusha amaboko. Aba bantu ejo bazaterana n'abanzi bacu, nibarangiza badutere, baturwanye, batwambure igihugu." Aleluya! Arababwira ati: "Nimuze tugire ubwenge, nimuze tubashakire imirimo, tubashakire uburetwa, tubababaze, tubagore, kugira ngo batazagira imbaraga bakazatwambura igihugu." Aleluya, amen. Ariko Bibiliya iratubwira ngo uko barushagaho kubababaza, nabo niko barushagaho kugwira no kugira gute? No gukwira. Aleluya, amen. Nuko ngo muri icyo gihugu baba bibagoye, bakora ubwo buretwa, ariko igihe kiragera ngo barapfukama, basenga Imana. Amen. Ngo batakira Imana, batakishwa n'umuruho, uburetwa bubagoye. Ariko biratubwira ngo Imana nayo ngo yumva gutaka kwabo, ngo nayo imenye uko bagize gute, uko bameze. Aleluya, amen. Nuko Imana itegura umugambi wo kubacungura, kuko nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Yari yaravuze ko ubwoko buzajya mu Egiputa bukamara imyaka 400 na mirongo ingahe? Na 30. Haleluya! Kubera ko yari igeze rero, Imana yari yabajyanyeyo, yagombaga no kuzayo amaboko akomeye. Nubwo byari bigoye, abantu batayibonaga, batanabyumvaga, ariko Imana yagomba kugira gute? Yagombaga kubikora. Haleluya! Nuko yagurutsa Mose bajya gucungura ubwoko bwayo, imutuma kwa Farawo, abwira Farawo ibyo Imana yamubwiye, ariko Farawo yanga kugira gute? Yanga kumva. Imana ibateza icyago cya mbere, ibateza icya kabiri, icya gatatu, icya kane, iragera ku cya cyenda, abona Abanyegiputa bakomeje kugira gute? Kunangira umutima. Haleluya! Ariko Imana, icyago cya 10 kihageze, Imana irategeka ngo uburiza bwose bwo mu Egiputa, bwaba ubwo kubarwa no ku matungo, bwose bugire gute? Bwose bupfe. Haleluya! Kandi ikibazo kiri hanze, ikibazo kiri hanze biba bicyoroshye, ariko iyo cyamaze kugera mu nzu indani, cyamaze kugera mu buriri, umugabo n'umugore cyabagezeho, ibintu biba byahinduye isura. Haleluya! Nuko umugore wa Farawo aramuhindukirira, ahubwo ati: "Biri twarabyihanganiye, amazi yirutse amaso turihangana, twariwe n'inda turihangana, twatwe n'izindi bihugu turihangana, ariko ntabwo nakwanga umwana wanjye kuba yapfuye. Haleluya! Reka abantu batuvire mu gihugu, kuko biragaragara ko atari abanyamugisha." Haleluya! Nuko ngo Farawo aremera, arabarekura, baragenda. Ariko uko Isirayeli bagendaga, mu Egiputa bari bagize gute? Bari guhamba, haleluya, cyangwa se bari gushyingura. Ubwoko bw'Imana bwari butashye busubiye mu gihugu cy'iwabo, ariko aho bavuye bari baze bari kugira gute? Bari gushyingura. Haleluya, amen. Nuko ngo turi kwihuta, iminota yagiye. Ngo bamaze gushyingura, ngo barahaguruka bakurikira Abisirayeli, bati: "Abantu batumye abana bacu bapfa, imfura zacu zipfa, ntabwo twabareka gutyo gusa." Barangije ngo barabakurikira, baturanye ingabo zikomeye, amagare y'amafarashi, abarwanira ku butaka bose. Ngo bahurura basanga bisa baganditse hehe? Ku nyanja. Haleluya. Nuko ngo bose bakubise amaso, bakuka umutima, bagira ubwoba bwinshi cyane, bibagirwa ibitangaza Imana yabakoreye, bibagirwa ukuntu babanye nayo. Batangira kwataka Mose, bavuga ati: "Wa mugabo we, n'undi twarakubwiye, utwigiraho umuhanuzi, twigiraho umukozi w'Imana, twarakubwiye ngo ibyiza ni uko waturekera mu Egiputa, twaguma mu buretwa iminsi yose, ariko ntituye kugira gute? Gupfira mu butayu." Ariko bibagirwa ariko bo basenze batakira Imana, uburetwa bubamereye nabi, ngo: "Mana, Mana, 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 dukure hehe? Muri ubu buretwa." Ariko babonye ingabo za Farawo zibatuze, bahindukirana Mose, batangira kumutonganya no kumwitotombera. Haleluya. Icyama tukaba duhagarara mu Mwami neza, ntitwibagirwe iby'Imana yadukoreye. Kuri tugeze mu bibazo, tujye tumenya ko dufite Imana kandi dukorana nayo, twe kumva ko ari Imana yo mu byiza gusa, twajya mu bibazo ikagira gute? Imana ikaduta. Amen. Nuko ngo bateye gutuka Mose, Mose arababwira: "Tumva mwa bagabo mwe, niba nimwicecekere, Uwiteka ari buturwanirire. Abanyegiputa muri kureba ntabwo muzongera kubabona ukundi." Haleluya, amen. Mose ngo aragenda ajya gusenga, yinginga Imana. Imana iramubwira ati: "Mose, Mose, niki gitumye untakira?" Haleluya. Ntabwo uzi ko ndi Imana ikomeye? Ntuzi ko ari Imana y'inyembaraga? Ntuzi ko ari ubwoko bwanjye? Ntuzi ko nabacunguye? Niki gitumye untakira? Webwira Abisirayeli bagire gute? Bakomeze bagende. Haleluya, Imana yacu ishimwe. Bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Nibamara gutambuka iyo nyanja mwebwe muri kubona, genda abona nta kibazo gihari. Ubwo mwe mubona amazi, genda abona ari ubutaka, ndabona ari inzira iharuye. Mwebwe mukomeze mugire gute? Mukomeze mugende. Haleluya. Iramubwira ngo: "Nawe urambura inkoni yawe, nurangiza urambura ukuboko, ugabanya inyanja, ubwoko bwanjye bwambukirana ahantu hameze gute? Ahantu humutse." Haleluya, Imana yacu ishimwe. Ndumva nshoje, ariko nkababwira ni bene data, nimwihangane, mukore umurimo w'Imana, ntacyo kugenda mwisubire inyuma, nimukomeze mugende. Haleluya. Muri minsi uravugana n'umuntu uvuga ati: "Ibintu byacitse," ngo ibiciro byuriye, ngo ibiki n'ibiki, nta yindi mvugo iri hariya iwacu. Ni ukuvuga ngo se mwebwe ngo ntimuzi ngo intambara ngo bose ngo na Ukraine? Ariko ibyo ngibyo nubwo bihari, dukomeze tugende, dukore umurimo w'Imana, ibindi Imana ubwayo izabyirangiriza. Amen, Imana ishimwe. Nta kigomba kubatera ubwoba, nta kigomba gutuma mudakora umurimo w'Imana, nta gituma mutagomba kuvuga ubutumwa bwiza, nta gituma mutagomba kwera imbuto kuko babibabwiye. Mwebwe mukomeze inzira mugende, kuko Uwiteka Imana yacu agize gute? Aduhagaze imbere. Mana Data twese uri mu ijuru, mwese ubugingo bwacu tuje twembaje kugira neza, twisha rizima twumvise. Mwami, cyangwa rifashe imitima y'abaryumvise, ribahembure. Mwami Yesu Kirisito, abari batentebutse, abari bafite ubwoba, abari bacitse intege, abari babuze icyerekezo, abo nibakomere mu izina rya Yesu Kirisito, bakomeze inzira bagende, kuko uri Imana yabo kandi ukuri kumwe nabo. Urakoze Mana yacu rero kuva iteraniro ryose umugisha birigazwe Imana ishobora byose. Neseze kandi ubikoze byose, umucyo tubyizeye. Amen.